Mana data mwizina rya Yesu Kristo wageze ku musaraba wikorera imitwaro ututubikana icyuya uva amaraso menshi wongera gushanyura ruriya rwandiko rwaturegaga kandi warukuje kubwo kubambwa ariko umaze kunyaga abatware bari bafite ubushobozi wabahinuye ku mugaragaro wegura ibitugu ibituro birakinguka imva zirata imitutu uhamagara barazaro bari barapfuye baritaba barazuka umanika irembera ry'umusaraba rubanda baratangara baravuga ngo ntabwo bari barigeze babona Imana iturana n'abantu nuko wari warasa nabo bagasangira nabo ukambara kamero ukaba umugaragu w'imbata ukishisha bugufi ukaganduka ukagera ku musaraba ati kandi nugera ku musaraba uzanesha kandi amavi yose azagupfukamira urabyemera Yesu nonega aba bagaragu bawe bara uyu murimo ukomeze ntihagagire n'ikintu na kimwe kizazimira cy'umuryango w'Aburahamu ari wo Banyamurenge niwo wampamagaye nkiri muto nonega ngaba bagiye gutaha ubagasanire kandi uyu murimo wunganire kandi ubatera inkunga ubahe ikigega gihagije abantu bose bazakitabire kandi bacyumve kugira ngo ibintu byose byandike bishike ku rutonde uri mwiza Yesu kandi uri Imana ikomeye uri Imana ya Aburahamu uri Imana ya Daniyeli uri Imana ya Eliya uri Imana ya Isaka ngaho mbasabiye umugisha kandi bagiye kugenda mbahaye amahoro cyane nabo kubw'izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen ubwire ya Mariya kandi umwere ryambara kura filo takibazo kumwamezi yimba basonzo kumukora tsela mukora mu mafaranga nukumvira ute hariya kaso ya mutatse ukabikora neza tubana kazaduha ifoto yase asubiza kazaduha ifoto yase ibirashiraho kuri ya CD y'abazaba banagiye gutsekera sagashasha niye CD ndari bakamye sono mari CD muri ngo mujya mufite umwami tembo bayakuze gusenga Imana yo uze kwitirirwa gusenga bazatanga n'amaturo niko kweza kuvuga nariko bisamo kwerete uko twakorera n'abandi niko soko muri Bibiliya igitabo ukunda ni ikihe cyangwa ijambo ry'Imana riza rigufasha nirihe riza rimfasha ry'ubutumwa ni mu gitabo cy'Abaroma igice cya mbere ku murongo w'8 igice cya mbere ku murongo w'8 mu Baroma avuga gute hasomeka igice cya mbere iki ahandi azagufasha ni hehe ahandi hazahamfasha ni mu Baroma igice cy'8 ku murongo wa mbere naho indirimbo hariho n'abandi indirimbo nayo uzi no kuririmba indirimbo nza nkunda nabarire uzi no kuririmba nza nkunda indirimbo nkunda baze baririmba cyane kanezero Imana irinda Abisiraheli iba maso ntisinzira nkunda mu Baroma igice cya mbere no ku 8 haravuga ngo twebwe abo muri Kristo Yesu ndateka tuzacirwaho kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo wo muri Kristo wamaze kutubatura mu itegeko ry'icyaha n'urupfu
ubwo amategeko yari yarananiwe kubw'integeke zacu n'umwuka wa kamere, Imana yabishoresheje umwana wayo ikinege. iyo niyo rigufasha irindi nkunda rizabimfasha. Dawudi yaravuze, Yeremiya yarahanuye ngo umutima uruta ibintu byose gushukwashukwa. Dawudi nawe aravuga ngo Mana undemere umutima mushya, ngo kuko wambikije ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Yesu nawe ngo ahaguruke kuvuga ubutumwa mu gitabo cya Matayo ibice 5 ku murongo wa mbere, aravuga ngo hahirwa abakene b'imitima iboneye, ngo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Abakene uvuga ni abahe? Abakene b'imitima. Abakene mu mitima? ngo ubwami bwo mu ijuru ni ubwabo. Abantu bakeneye ijambo ry'Imana. Iyi nkoni rero, iyi nkoni nayo ihawe n'Uwiteka. Ramara ati haguruka, ubuhanuzi bahanuye muri 61 burasohoye, uzamuke zo guhamagara ubwoko bwanyu bwatatanye busubire mu minembwe, ampereza iyi nkoni. Iyi nkoni nayo rero iri mu cyimbo kirya ya Mose. Amosi rero yarahaye agenda, Imana iramuhamagara hariya mu Giputa kwa Farawo, ati genda ubwire ubwoko bwanjye butahe. Amosi ati njyewe ni umugabo wo kuza guhangara Farawo ngo narekure ubwoko. Ati sinemeye niba ari Imana ihaye imbarire. Ati mbikimenyetso. Uwiteka arambwira ati icyo niko ufite, ati ni inkoni ngiyi aho, ati yikubite hasi. Ayikubita hasi ihinduka inzoka, ati ifata umurizo, ngo ifata umurizo ihinduka inkoni. Ataho icyo kimenye tigendaga ndagutumye ubwire Farawo ariko ubwoko bwanje nubishe gutaka kwabo. Naho rero kariya kantu mpaye mbona kamanitse hariya igondera niba gushaka nivuze igondera reka yizane yizane turebe ngiyi ukayivuza nivuze mvugiza ngiyi iza yirukana abadayimoni, niyo izicecekesha n'abagiye kurwana indwara Amena. Ingunga za Bete izari kutambura mu kurunanzira izigenda ibirometero 300, ibidayimoni mu kirere bikamanuka bikika hasi bigahunga. Umukristo akabona uburyo bw'isanzure. Iyi ni intwaro nawe na Yesu nkiri mutoya, kandi hari abadayimoni n'ahari abarozi. Ibi havugiye babonye akaga baza bahunga imbaraga zigashira. Iyi ni intwaro niyo gondera Imana yari yarahaye Abisiraheli, niyo yaduhaye. Nicyo gituma nazi yavuga ati turi ubwoko bw'Aburahamu. Amen. No, amen. Amen. Niyo imanura imbaraga ikanesha urugamba. Dusenga hari imyuka y'ibidayimoni n'iyindi myuka y'abarozi iva mu kanwa k'ababisha. Iyi niyo twahawe nkiri umusore, twageze dusoma Bibiliya ikatubwira igondera tukayiyoberwa. Bukeye tugeze muri 71, muri 70 gusa, Imana iravuga ati uhamagara abayumbe, abakobwa b'abasore n'abahungu, musenge mwambara imbaraga z'Imana.
nurangiza iriya gondera ndayibarangira niba muza muyisoma mukareba iyo yavuye ati iriya niyo narahaye ubwoko bwanje bwitwa Abisiraheli ati bene wanyu ati namwe rero ugende uje ku isoko nusanga babaza inka bakuye amahembe ihembe uzokomeza umuriro uritwike urikubite hasi rive mu munyu urizana uribike ryume nirimara kuma uzaribaza numara kuribaza muzaritobore nimumara gupfundike mu mugozi niyo gondera niyo ntwaro mbahaye urubyiruko shigaye nari umusore niyo yiga amen amen niyo yiga rero nteze ivugwa atari umuntu atari Uwiteka kuyivugiza ntibibaho iyo mugeze no mu masanganzira cyangwa ahantu hari urugamba cyangwa ahantu hateye ubwoba mushaka kwinjira hagacikana izibera muri mubanze muvuze igondera amen amen nambura igofera rero iki gicaniro tukita amahombe ariko mu kinyarwanda ni igicaniro. Iki gicaniro nagihawe muri 67 maze gufata Minembwe. Minembwe maze kuyifatira avuga ati ubaka igicaniro gusenge abantu bose binjire kandi iki gicaniro cyo kizubakisha amatorero. Noneho rero niwo muragi nahawe. Iyo ngeze ku musozi igicaniro cyo kibanza kubakwa inzu yanjye itarubakwa. None iki gicaniro cya iki kireto cyitwa Arufa na Omega, uruganda rw'imitima y'abera. Ikiza gikorerwa hano n'amasengesho. Twadusenga kuwa kabiri none baraza bararemo bazasure bazasenge kuwa gatanu. Nuko iyo basenga rero iyo nsenga haza abarwayi kabasengera Imana ikabakiza. Aho hakaza bafite ibibazo by'amayitaje bitandukanye, kavuga ati njyewe nahuye n'ibibazo, njyewe mfite imanza, njyewe mfite intambara mu rugo, ngasenga Imana ikabirangira. Iri kanzu wari impaye sindamubona, yayohereje ari 2 n'amashati 2 n'iyi telefone abinahiro naramusengeye Imana iramuzura amaze iminsi 4 mu byuma. Nuwacu umunyarwanda ni byiza Imana ishimwe. Arafunguka arakira ayohereza. N'ubu azavuga ngo nambona azaza ngo azangabira inka yo gushima Imana kuko yakize. Niyo mirimo yahanga. Iki gicaniro kikasengera amahoro kugira ngo igihugu cyacu kigire amahoro. Iki gicaniro kigasengera ngo intambara ziriho mu bihugu byadikanyije n'igihugu cyacu ziceceke, Imana ikagicecekesha. Aho iki gicaniro kigasengera abadamu bari mu gutandukana n'abagabo batarakoranye amasezerano, kiza kibahamagaza bakaza umugabo n'umugore gasubira Imana ikabahuza bagasubira bakabana bakubaka urugo. Gicaniro icyo kiza gikora. Okay. Karaha iki rero ni ikigega Imana yampaye ngishikari muri 96 nubaka igicaniro
abaje gusenga baza bashyiramo amaturo ya maturo rero niyo azamfasha niyo azazana umuriro niyo azagura ibi birago niyo mpamvu nicyo gituma bigakora imirimo y'Imana. Rero umugaragu wawe kuri aya matariki y'ukwezi k'umunani aza kuzaniye amaturo umushimire kandi umugasani umuzamurira mu buturo bw'ijuru iryitwa muri Yohana atazagera abakengezi n'abajura n'abanyazi ubimukomerezaho. Ndabizi umunsi tuzumva akamu ka marayika n'impanda y'Imana imirimo tuzazamuka tuzahagarara imyaka 3 n'igice imirimo umuntu wese yakoze yayisuzuma